Afurika, umugabane ufite ubutunzi ntavogerwa, urubyiruko n'amahirwe menshi, ariko byananiranye gushyira mu ngiro. Ariko se kuki ibihugu byinshi bikomeje kugorwa n'ubukene, ruswa ndetse n'amakimbirane? Benshi turibaza ngo ikibazo kiri hehe, ni ku baturage cyangwa se ni ku buyobozi? Mureke turebere hamwe kandi twitegereze mu ndorerwamo y'ubwenge aho ikibazo cy'ubuyobozi muri Afurika, aho cyaturutse, uko cyigaragaza uyu munsi n'icyakorwa kugira ngo ejo hazaza hazabe heza h'umugabane wa Afurika ndetse n'abatuye umugabane wa Afurika. Kugira ngo dusobanukirwe ubuyobozi bwa Afurika uyu munsi, tugomba gusubiza amaso inyuma. Nyuma y'imyaka irenga 60 y'ubwigenge, Afurika iracyari mu rugendo rwo kwiyubaka, ariko kandi iracyari mu rugendo rukomeye cyane rwo guhangana n'abakoloni basize bahanze umugabane wa Afurika, bagasiga umwiryane ndetse n'amakimbirane y'urudaca. Iyo ubuyobozi budakora neza, ingaruka zigera ku muturage usanzwe. Niko ibintu bimeze. Ubuyobozi bwa Afurika ntibubaho mu bwigenge busesuye. Abaturage ba Afurika ntibatora mu bwigenge busesuye. Demokarasi yabaye buhere nk'amahembe ya rya tungo. Nubwo ariko hari ibibazo, haracyari n'icyizere gikomeye, ariko tutazi iyo gishingira ndetse n'aho kizaturuka. Ubuyobozi si intebe gusa, ahubwo ni inshingano. Afurika ntikeneye abayobozi bakomeye ku butegetsi, ikeneye abayobozi bakomeye ku ndangagaciro, bashyira umuturage imbere aho gushyira imbere inyungu zabo bwite. Abayobozi barahinduka uko bwije n'uko bukeye, amategeko aravugururwa uko bwije n'uko bukeye, ariko se kuki ubuzima bw'abaturage benshi butahinduka vuba na bwangu? Ninde wo kubigiramo uruhare? Igihugu gikomeye kigira inzego zikomeye. Ruswa si ikibazo cy'amafaranga gusa, ahubwo ni ikibazo cy'umuco. Afurika ifite urubyiruko rwinshi kurusha ahandi hose ku isi, ariko rufite ijwi ringana rite? Amatora araba, ariko si ijwi ry'umuturage rirumvikana. Impinduka ntabwo zumvikana hejuru gusa, ahubwo zituruka no hasi. Ubuyobozi bwiza si inzozi, ni amahitamo meza ku Banyafurika. Afurika ishobora kuyoborwa neza igihe abayituye bahisemo indangagaciro kuruta inyungu zabo bwite. Ndagushimira wowe twabanye kugeza na n'ubu. Ndagushishikariza gukora like, comments, kandi ntiwibagirwe gukora subscribe kugira ngo dukomeze kubana. Mukomeze kugira ibihe byiza.